nyuma y'uko abakunzi bamwe ba Rayon Sports bakoze nko kwigaragambya bagajya aho icyicaro cy'ubuyobozi bw'ikipe bukorera, maze umuyobozi wayo akabahunga akajya mu biro akikingirana, nabo bakavuga ati turagutegereza. Aha benshi bavuga ko ibi byose bikorwa na Sadate Munyakazi wayoboraga ikipe ya Rayon Sports, kwa ahubwo yaje mu bundi buryo ariko akaba atagaragara, ariko imikorere ikaba ari ya yindi. Munyakazi Sadate ati ibintu byo gushumuriza abantu abandi ngo bajye kubatukana n'inzi ko byarangiranye nanjye, ibi nta cyiza bizabamarira. Byari byatewe n'iki kugira ngo bigende kuri aho abakunzi ba Rayon Sports bataka umuyobozi wayo? Byari byatewe imvo n'imvano y'imyigaragambyo y'abafana ba Rayon Sports nishimwe umutego kuri komite. Sadate muvandimwe, nirukanwe muri Fan Club kubera wowe, imbuga zose z'abafana ba Rayon Sports zirukanwamo, imbuga zihuza abafana batandukanye zirukanwamo nzira kugushyigikira ibitekerezo byawe, ariko kuri iyi nshuro ntitubyumva kimwe. Mbese urabona Rayon Sports iri ku murongo? Mbanje kukwihanganisha rwose ku karengane twakorewe, uzira izina ryanjye. Uko ibintu biri bishoboka kuba atari byiza, ariko icyizere kirahari. Mureke dushyire hamwe dushyigikire ubuyobozi bwacu aho kubutera amabuye. Monsieur le Président Sadate, ugereranyije igihe cyawe ibi bibi birarutanwa. Aho reyo irubu niho habi pe, namba nawe wari ufite amafaranga kandi utatwishongoraho, ubuyobozi buriho ndabukemanga pe, usibye ko ntawe natera ibuye. Uyu mukinnyi arakaze ko mbona yavugishije benshi, niba Ruvumbu agihari na Matatu Manase Mutatu Mbedi ukomoka mu gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo, mushakiraho abandi banyamahanga batatu beza maze mwicecekere ubundi sezo ishize. Niba yarahari yakoze iki Rayon Sports? Ntiyari iyobowe nabo babiri mvuze, mureke agende. Ni gute abantu bakomeza gushumuriza abandi bigakomeza kuba umuco koko? Nka bamwe aba murabibuka bajya muri ayo Kigali, none nibo bari gushyirwa imbere y'abandi rwose? Ibi birarambiranye. Bwana Sadate, na myigaragambyo yabaye, twe dukeneye revolution. Niba warimitse ubumwe muri muteteri uzakomeze ubyimenyere, kuko niba ari imyigaragambyo kuki polisi yari kuba itabatwaye cyangwa ikurikiza amategeko? Igihe cyose Rayon Sports itameze neza, gutukwa kw'abayobozi ntibizabura. None se nkawe urebye urabona igana hehe niba abakinnyi bari kugenda kandi itazana ababasimbura? Ubwo icyerekezo birerekana ko Fan Club ni ikihe? Niba umukinnyi ageraho kubishyuza miliyoni imwe, niba yimuhe iyo byanze urarekura aka kantu ko gushumuriza? Ntabwo ari keza cyane. Gusa nanone komite itanagura n'umukinnyi n'umwe isha yamanika amaboko, ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi. Ubuse niba muteranyiriza Blaise miliyoni imwe n'igice imaze kabiri itarahura, ubwo muzabona ijana miliyoni ijana zo kubaka ikipe ikomeye itwara igikombe? Ukuri mwarakubonye, ariko guhanika amaboko byarabananiye. Uvugisha ukuri rwose. Gusa mbona icyakemura iki kibazo nk'ibi ni uko abahonyora amategeko batangira kubihanirwa n'abatuma bagahabwa, kuko ibi bisebesha igihugu. Ndebera abantu baba bavuga ngo ikipe yabo bayimariye iki? Mr. Sadate, dukunda ikipe ariko sinumva ukuntu twayibona irindimuka ngo duceceke, wenda ikibazo nyamukuru si kiri, ariko ni kimwe mu misemburo. Iyo USA iba igihugu gikomeye kiba cyaracitsemo ibice nyuma yo gutorwa kwa Trump, kuko hari leta zari zitamutoye zashatse guhita zigenga, ariko bisubiyemo barabireka bahagarara ku cyubahiro cya USA, bategereza ko Trump arangiza manda ye. Message yanjye yumve, niba bari babiteguye kuki utabihagayikishije bitaraba? Ese ubwo ntacyo bizamara? Ese ubwo ubu ibyo barimo byo bizageza he? Sha, ibi byose bifite uwabitangije, ubanza yarabifataga nk'ibikino gusa. Birababaje, umanika agati wicaye kukamanura ugahagarara ngo mwashakaga kwishyira ibintu ku murongo. Ubundi turabizi Sadate ari umujyanama wa muteteri, ibitekerezo bya wagiye ubijyana muri uwo muteteri ibindi tukabyimenyera. Ubundi si wowe nyirabayazana w'ibi byose? Imitekerereze nk'iyo niyo
nyirabayazana igihe abantu batara reba ikipe imbere y'umuntu uwo ari we wese ubucuruzi bukosorwa igisa n'urukundo ku buryo haba kurwanya abaje bose ntaho byatwerekeza oya rwose komite y'uwezo Fidel Retard ni yeguri nishoboye mwaramutse neza nyakubaha Imana ikomeze ikwiteho kandi ugire umunsi mwiza n'akazi keza ibi byose biterwa na babandi bumva bakunda ikipe kurenza abandi kandi bitwikira ubusambo ariko nge ukuntu uko mbibona first commitment out nta musirikare uyoboye Lyon Sport kuva nayimenye mwaramutse neza nyakubaha Imana ikomeze ikwiteho kugira umunsi mwiza wasangiye inkuru yatewe inkunga na komite ndabona naho tugana hakomeye gusa birasaba ko ikipe ikomeza kwihangana kandi igashakira hamwe insinzi kugira ngo ibashe guhuriza hamwe kandi itishimo ku banyarwanda muri rusange bahora bayizirikana kandi bayifuriza ibyiza nkuru nziza kuri Musanze FC n'andi makipe afashwa n'uturere nyuma yuko komite nyobozi ikipe ya Musanze FC yaguye ku nshingano zayo bitewe n'ingengo y'imari yagendewe ikipe ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yahumurije abantu b'i Musanze ndetse n'andi makipe y'uturere ko amafaranga yagenerwaga aya makipe aziyongera ku munsi w'ejo nibwo perezida w'ikipe ya Musanze FC Tuyishime Placide uzwi nka Trumpo na komite yabeguye ku nshingano zabo impamvu nyamukuru nuko amafaranga bagenerwaga na karere akomeza kugenda manuka umunsi ku munsi bakabona atatunga ikipe mu gihe cy'umwaka gusa si Musanze gusa kuko n'andi makipe afashwa n'uturere ingengo y'imari yayo yagiye igabanuka cyane nyuma yo kubona iyi nkuru Gatabaza akaba ministri w'ubutegetsi bw'igihugu wanabaye guverineri n'intara y'amajyaruguru abinyujije ku rukuta rwa Twitter yahumurije ikipe kimwe n'andi makipe y'uturere ati Musanze ese amakuru numvise kuri Musanze yaba ariyo ukomere ntimucike intege kugira ngo kugira imiyoborere myiza kandi akagenerwa n'ubushobozi bujyanye n'ibyo ikipe ikenera kibuze kugira ngo ishobore kubaho umwaka wose iyi komite ya Musanze FC ikaba yareguye bitewe nuko yaragabanyirijwe ingengo y'imari aho umwaka ushize yahawe miliyoni 125 kuri ubu ikaba yaragenewe miliyoni 100 gusa si ibi gusa kuko abafatanyabikorwa bafashe ikipe bamaze kuyisezeraho ko batazakomezanya nayo kuko batatunga ikipe